twongeye kubasuhuza inshuti bavandimwe, inshuti z'umusaraba. Uwiteka abahire muri iki gitondo. Twongeye kugirirwa amahirwe rero yo kubana muri iki gitondo. Reka mbararikire gukurikira iki cyigisho kandi Uwiteka abahire. Tumaze iminsi rero dutangiye icyigisho isezerano ry'iteka ryose. Twabagejeho ingingo ebyiri, isezerano ryo kuri Sinayi, isezerano n'Abayisiraheli. Ibyo byose twaribonye neza. Reka Uwiteka akomeze guhira umuntu wese wakurikiye zino ngingo. Reka rero mbere yo gutangira icy'uyu munsi isezerano igitabo cy'isezerano, reka tubanze dusenge. Uwiteka mutangabugingo, turagushimira muri iki gitondo. Uri Imana ikomeye, uri Imana ishoboye, uri Imana iriho kandi ishobora byose. Izina ryawe rihimbazwe. Ubwoko bwawe tuje imbere twishije bugufi, tuzanye ibyaha, turakwinginze ngo twezwe nawe. Uwiteka mutangabugingo, twiteguye kurya ijambo riturutse iwawe. Turinginze ngo ritubere umutsima w'ubugingo kandi tuduhe imbaraga kugira ngo muri urugendo rwa Kristo tugende dufite imbaraga kandi dukomejwe nawe. Tubisenze mu izina rya Yesu urakoze. Amen. Mwamutse ikaze. murakoze. Tugiye kureba uyu munsi kuwa gatatu igitabo cy'isezerano. Murakoze. Tudushimire abavandimwe bakomeye gukurikira ibyigisho, tubabwira ko niba hatabaye gucika intege tuzasarura ubugingo buhoraho twebwe nabo. Turakiye mu gitabo cyo guteka kwa kabiri. Igitabo cyo guteka kwa kabiri, Deuteronomy cyangwa usubira mu byagezwe cyangwa ivugurura Misiri. Nubwo ingingo ivuga iby'isezerano mu gusobanura isano Imana ifitanye n'ubwoko bwayo iboneka hose muri Bibiliya, iri jambo rigaruka kenshi mu gitabo cyo guteka kwa kabiri, ku buryo igitabo cyo guteka kwa kabiri cyiswe igitabo cy'isezerano. Soma amagambo ari mu guteka kwa kabiri. Niki kiri kuba ahangaha kidufasha kugaragaza uburyo igitekerezo cy'isezerano ari inyigisho, ari ishingiro y'igitabo cya kabiri. Hano dusomere imirongo byibuze itanu ya mbere. Reka dusome turebe. Umutwe uravuga ngo urubyiruko rw'Abayisiraheli rwigishwa isezerano rya Mose. Dusome. Mose ahamagara Abayisiraheli bose arababwira ati, mwa Bayisiraheli mwe, nimwumve amategeko n'amateka mvugira mu matwi yanyu uyu munsi, kugira ngo muyige, muyitondere, muyumvire. Uwiteka Imana yacu isezeraniye namwe isezerano kuri Horebu. Basogokuruza bacu si Uwiteka yasezeranye nabo iryo sezerano, ahubwo nitwe abari hano twese uyu munsi tukiriho. Amen. Hano nubwo isezerano kwa nyakuri yasezerano ngo basogokuruza, ariko noneho nandi isezerano ryatumye dusezerana mu nani. Hano bavuze ngo hadashize igihe kirekire Abisirayeli barokowe bakavanwa mu Misiri. Imana yagiranye nabo isezerano kuri Sinayi mbere y'uko binjira mu gihugu cy'isezerano. Nuko bamaze imyaka 40 bazerera, nanone habura gato ngo binjire mu gihugu cy'isezerano, ariwo wari umugabane w'ingenzi w'ibyasezeranijwe mu isezerano. Imana ivugiye mu kanwa ka Mose, yongeye kubaha amategeko 10. Ubwo bukaba bwari uburyo bwo kongera gushimangira ukuntu ari ingenzi cyane kuri bo kuvugurura ibyo basabwa mu isezerano ryayo. Aya mategeko batazavuga ngo naya basekuruza babo, Uwiteka yongeye ayabihera ku giti cyabo. Kandi barongera babwiye ngo mwitekereza ko ibi ngibi ari by'abasokuruza bacu bo barapfuye, ahubwo iri ni isezerano ryacu twebwe tukiriho. Niyo mpamvu basomera ngo bibe nkaho Imana ibabwiye direct ku murongo wabo direct. N'uyu munsi rero ibi bintu twakumva ko ari iby'Abisirayeli barangiye, ahubwo ni ibyacu tubyumva uyu munsi. Reka twumve neza isezerano, ni isezerano ry'iteka ryose. Ni isezerano ry'iteka ryose.
bivuze ngo rireba bari mu mahanga bose. abasire baragiye, yego, abakurambere baragiye, nitwe turiho, nitwe bireba. riri kureba bari mu mahanga bose bavuga indimi zose b'amoko yose. Nibyo koko Uwiteka yaragiye gusohoza ibyo yasezeranye mu isezerano. Ubu noneho nubwo bagombaga gukora ibibareba muri icyo gikorwa, ababwira isezerano ryo kubategeka kurisohoza. Niyo mategeko 10 yandikiwe ku bisate by'amabuye 2 yarabikoze bari kuri Sinayi, none na hano yongeye kubikora bari i Mowabu. Habura gato ngo bafate igihugu basezeranijwe kubw'isezerano ryahawe basekuruza mu myaka 100 yari ishize. Bigaragara isezerano rihoraho ndetse ryahawe mbere yuko isi ibaho, mbere yuko imfatiro z'isi zishingwa. Data wa twese n'umwana bari bafatanyije mu isezerano ryo kuzacungura umuntu igihe yari gutsindwa na Satani. Bari bahuje umugambi w'isezerano ryakuka ko Kristo yagombaga kuba incungu y'inyoko muntu. Aya magambo aboneka mu gitabo cy'Uzuye byose paje 656. Soma amagambo ari mu gihe wa 2 igice cya 5 mu 3. Dusobanura dute ibivugwa muri uyu murongo? Igice cya 5 mu 3 bavuga mu ki? Basokuruza bacu si Uwiteka yasezeranye nabo iryo sezerano, ahubwo nitwe abari hano twese uyu munsi tukiriho. Amena. Mose yabwiraga iki ahanini? Mose yashimangiraga ko basekuruza babo batakiriho, none ibyasezeranijwe mu isezerano by'agahebuzo Uwiteka Imana yasezeranye basekuruza byari bibaye nabo ibyabo. Ubwo bushobora kuba ari bwo buryo Mose yakoresheje kugira ngo abamenyeshe ko batagomba kwitwara nabi nk'uko abo mu bisekuru byababanjije babigenje. Amasezerano n'inshingano ubu byari mu maboko yabo. Hano Uwiteka agenda abana ubushize mu cyiciro kwatambukije kavugaga inkuru mbi. Twavuze ko inkuru mbi yakirwa mu giti cye no kwakira inkuru nziza biza mu giti cye. Ibi byabura yasezeranye Imana yamusezeranye Aburahamu wenyine, nubwo urubyaro rwe kuzamugisha kwerwa isezerano. Igihe Isaka yazaga nawe yarongera abona amasezerano, igihe Yakobo yazaga arongera abona amasezerano. Ahubwo utari wajya kure hari akantu mbonyemo. Ego Yesu n'Imana tutari twabaho, baricaye biga umugambi wo kugira w'amasezerano agakiza ka muntu aho agomba gushinga. Bivuze ngo Yesu Kristo Imana yadukunze twebwe tutari twabaho. Uno mugambi w'amasezerano, uno murongo wose ni ibintu byaduteguriwe. Bivuze ngo Janvier ariko cyane gushimangira ko ibi ngibi ntabwo gakiza kacu mu agakiza kacu nigashingiye mu matsinda, nigashingiye mu madini, sakagurano sigashingiye twakora kugira ngo tukabone kuko kabaye tutari twagiye kwanabaho. Agakiza kacu ni Imana n'umuntu. Ntabwo gashine nta buri muntu twakabaza ni njyewe n'Imana ukwiye kubonana nk'uko Imana yagiye babonana mu buryo butandukanye. Njyewe nawe reka kwababwiye ku ngingo zabanje mfate ingingo tuyifatanye niyo kwa kane. Kwa kane kwabaga mu gavuga ngo ubwoko bwe bw'umwihariko. Ubwoko bwe bw'umwihariko bavuze ngo iki? Ntabwo byoroshye kuri twe muri iki gihe kwiyumvisha uko isi ya kera yari imeze igihe Abisirayeli bazeraga mu butayu. Niba ubwami bwarabayeho bugahanguka mu matongo asigaye, niba ariho bikimeze, ni iki dushobora kumenya ku birebana n'igihugu n'ibihugu bito byinshi by'abapagani byabaga mu karere ka Isirayeli yari iherereyemo? Ntabwo ari byinshi, ariko icyo tuzi ni kimwe: abo bantu bari barashayishije mu bupagani, gusenga ibigirwamana, kandi bakoraga imigenzo itesha umuntu agaciro. Harimo gutamba abana ho ibitambo, kugerageza kwibaza uburyo umuco n'idini byaba bitesha agaciro kandi ari bibi bibaye bigenza bityo abana babo bwite, kandi ibyo bigakorwa mu izina y'ikigirwamana runaka. Ntibitangaje kubona kenshi mu mateka ya Isirayeli ya kera
Uwiteka Imana yarahoraga yihanangiriza ubwoko bwe kwirinda gukurikiza imigenzo y'ibihugu bibakikije. Numara kugera mu gihugu Uwiteka Imana yawe iguha, ntuzige gukurikiza ibizira n'ibikorwa by'ayo mahanga, kubera ko hano ubu bwoko bwari bwarahawe tansiyo nk'ubwa bw'uyu munsi. Bakoraga ibintu bikomeye cyane, gutamba abana babo, ibintu bikorera isoni, uburyo Imana yarebaga ikavuga bigira nabi, nimugerayo ntimuzifatanye n'ayo mahanga, ibintu bigira nabi kiremwa muntu. Uwiteka arabireba, ntimuzabyigana ngo mubikore kuko ni bibi, kuko umunsi mwabigize gute. Nyamara kino cyumweru ngira ngo tuzareba icyigisho none cyerekana ko ubutumwa bwumvise ukundi kuntu. Mu cyimbo cyo kwandura ibi bakora, bitandukanyije nabo bajya kubikorera iwabo. Tuzabireba mu kino cyumweru, ubwo turabahishiye, turimo gutegura icyigisho cyabyo, turabakopeje. Soma nanone ibyo bikaba ari ukubera ko Imana yahamagaye iryo shyanga kubw'umugambi wihariye. Kuba baragiranye isezerano n'Imana, bagombaga kuba abantu b'umwihariko badasanzwe, abahamya b'Imana yaremye ijuru n'isi. Soma amagambo ari mu cya wa kabiri. Iyi mirongo ikubiyemo incamake y'isano shingiro ku isezerano Imana yagiranye na Isirayeli. Mu buhe buryo? Ni mu buhe buryo budatatira isezerano kwabo kugaragara mu bari kuzaba abo? Ni ibintu ki natwe dushobora kubigiraho? Tubasome. Yego. 23:16. Yego. Uyu munsi byari yemwe, uyu munsi Uwiteka Imana yawe igutegetse kumvira ayo mategeko n'ayo mateka, nuko ujye ushyira umutima wawe wose n'ubugingo bwawe bwose kuyitondera no kuyakurikiza. Uyu munsi wasezeranijwe Uwiteka kuba Imana yawe, kugira ngo uhore ugendera mu nzira ikuyoboye. Witondere amategeko yayo n'ibyo yagutegetse, n'amateka yayo wumvire ibyo ikubwiye. Hano bavuze ngo mbega uburyo bitangaje kubona Mose atangiza iyi mirongo uko ari ine aya magambo ngo uyu munsi. Nk'uko muri iki gihe nanone Imana igutegeka gukora ibi bintu, Mose yasubiriyemo ibiri ku murongo wa 17. Yahereye kera abategeka gukora ibyo bintu, yasaga naho ababwira ko bakeneye kongera kwitanga muri ako kanya, kugira ngo babe abantu bakiranuka bazira inenge kandi b'umwihariko, akaba ari nayo mpamvu ikomeye mu by'ukuri yo kubaho kwabo nk'ishyanga ry'isezerano. Niyo ryo shyanga ryonyine, ishyanga ryari rizi Imana nyakuri, rikamenya ukuri kw'iyo Mana n'uburyo yashakaga ko abantu babaho mu buryo bw'umwihariko. Ntabwo bari bafite ukuri kw'icyo gihe gusa, ahubwo bagombaga mu buryo bwabo kugaragara ko uko kuri kugeza Yesu aje we kuri. Ni ukubera iki igitekerezo cyo kwiyegura Imana no kubarahiza bisaba isezerano uyu munsi bitubera natwe uyu munsi? Hano washuti Mose yavuga ko ijambo uyu munsi, nanjye uyu munsi nakora ijambo uyu munsi. Ntabwo kugira ngo iby'Imana ishaka bigerweho, ni ibintu ukwiye gukora uyu munsi tukayiyegurira, kuko nituyiyegurira ntituzamenye iby'uyu munsi gusa, ahubwo tugenda dufite amateka yose tuyageze no mu gihe kizaza Yesu agaruka. Shuti wowe twabanye muri bino byigisho, turimo kureba urukundo rw'Imana ku bantu. Ikigisho cyo twabanje cyatubwiraga igitabo cy'isezerano n'ubwoko bw'umwihariko byagaga amategeko y'Imana n'isano afite n'ubwoko bw'Imana. Mu gihe amategeko y'Imana akomejwe, niyo yonyine yabasha gutandukanya abantu b'isi n'abantu b'Imana. Ntabwo abantu batandukanywa n'amadini basengeramo, ntabwo abantu batandukanywa n'imiryango bavukamo cyangwa ibihugu, ahubwo Pawulo yavuze ngo noneho bari muri Kristo Yesu bose ni ibyaremwe bishya, ntihagira umuyuda cyangwa umugiriki, ntitukibara umuntu tugendeye ku bisekuruza byabo, kuko mwese mwabaye abashya. Abatari muri Yesu bari mu basatani, aho usengera ntacyo havuze, ntacyo hamaze.
ahubwo uyu munsi amategeko y'Imana no kuyumvira biragutandukanya n'abantu byo mu ruhande rw'Imana. Iwama ugahitamo uyu mugabane wo kumva amategeko y'Imana nubwo byagusaba kuwumva ibyo ufite byose Uwiteka kugereza muri uyu munsi. Kadusenga Imana. Amen. Karame mubyeyi udukunda habwa icyubahiro. Tugushimiye bw'iki udufashije mu gutambutsa ingingo y'uyu munsi ndetse n'ejo hazaza aho abana bakurikiye ubahe kugira ngo basobanukirwe. Turasaba ko uyu munsi tukwiyegurira ku buryo bwuzuye. Nyamara yose imbaraga muri twebwe Mwuka Wera aduhane kandi adutsinde tukwiyegurire tumaramaje. Bisabye mu izina rya Yesu. Amen.